Mbadala kwa agenda. Kuko ni ngenda ufatata za zahamuri. Ariko ni ngenda zamuwa herveza. Bugazaza. Azatsinda bisi abemeza icyaha n'ibyo kukiranuka n'iby'icyaha uko batanyize. Mahora bimurimo. Mahora bimurimo. Mahora bimurimo. Mana twagushimiye mu izina abishatse kandi turagushimiye ko tugejeje kuri uyu munsi kuri iyi saha. Turanagushimira iyi papekote igeze abari hano n'ababanje n'abandi. Twese tukiza mu rusengero rwawe tukivuga izina ryawe. Uyu mwanya turagira ngo duturize imbere yawe twumve icyo dushakaho kandi nk'uko twibuka kuza k'Umwuka Wera n'imbaraga zawo uyu munsi ugire icyo ukora mu bateraniye hano bose kugira ngo izina ryawe ryubahwe kuri Yesu Kristo Umwami wacu. Mwicare. Haleluya. Turashima Imana cyane uyu munsi wa Pantekote umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe ariwo mwaka twibukamo n'ubundi iminsi cyangwa se imyaka tubariraho kuvaho Yesu Kristo aziye muri iyi si. Uyu munsi wa Pantekote ni umunsi mukuru kandi ukomeye kubizera no kubemera Kristo. No kubemera Kristo. Bityo rero tukaba tunezerewe cyane aho Pantekote ubwayo ni umunsi mukuru wari usanzwe mu Bisirayeli mu Bayahudi kandi ni umunsi usobanura kuza k'Umwuka Wera mu bice byose basomye uko ari bitatu iri jambo Umwuka Wera ryagiye rigarukamo kandi rigarukamo nk'imbaraga zihindura nk'imbaraga zikora ibidasanzwe. Uyu munsi rero wa Pantekote nk'uko nabivugaga usobanura ubwawo n'igisobanuro cyihariye ni ijambo rikomoka mu rurimi rw'Ikigiriki risobanura umunsi wa mirongo itanu cyangwa icya mirongo itanu umunsi uheruka ibyumweru birindwi bivuga ngo karindwi ukubye karindwi hanyuma umunsi ukurikiraho. Ni umunsi umwe mu minsi itatu mikuru Abisirayeli Abayahudi bizihizaga mu buzima bwabo nk'ubusabane bushyigikira bwibutsa isezerano Abisirayeli bagiranye n'Imana kugira ngo bakomeze kurinda igihango hagati yabo. Iyi minsi tuyisanga mu gitabo cy'Abalewi ni igice cya makumyabiri na gatatu umurongo wa gatanu kugeza ku wa karindwi ndetse ugasibuka ukageza ku murongo wa cumi na gatanu na cumi na gatandatu aho batubwira iyo minsi uko ari itatu umunsi mukuru wa Pasika umunsi mukuru w'imitsima idasembuwe ndetse ugasozwa n'uyu munsi wo guterana kwera ariwo uza witwa umunsi w'umuganura aho bagombaga kujyana imbuto za mbere z'umusaruro wabo kugira ngo bazimurikire Imana. Aya ni amasezerano n'umurage bari barahawe cyane bikomoka kuri ya Pasika Abisirayeli bava mu Egiputa kandi iyi Pasika bava mu Egiputa babwirwa ko uyu munsi uzasoza iminsi bazajya bamara ubwo bazagera mu gihugu cyitwa Kanani. Uyu munsi wa Pantekote ni umunsi ubwawo mu mateka yawo mu migenzereze yawo mu mbaraga zisoza zishyigikira ziherekeza ibyabaye uhuza cyane cyane ni nk'ikiraro
isezerano rya kera n'isezerano rishya rya gukiraho uko mubigenzereze no mu mateka yawo nk'uko babivuze ufite ibintu bitatu twibutsa turi burebe mu buryo bwagutse ni umunsi twibuka urugendo rwa kristo ari mu isi ariko iminsi ye ya nyuma igihe yajyaga ku musaraba arapfa arahambwa ku munsi wa gatatu arazuka nyuma tukibuka umunsi wo kuzamuka kwa yesu kristo wabaye uba buri gihe hasigaye iminsi icumi kugira ngo pantekote ibe umunsi wo kuzamuka kwa kristo nawe ufite amateka yazamukiye ku musozi wa elayono ubwo yazamukaga ajya mu ijuru niho yakuyeho cyangwa se yashyizeho ikiraro gisohoza isezerano yari yarasenze tubuze ibya data wa twese aho avuga ku bwami bwawe buze abasesenguye bavuga ko ariko yatangije ubwami bw'imana kuko niho inzira imanuka n'izamuka ku munsi w'amateka yashyizweho ubwo yagendaga ajya mu ijuru abahanga bemeza ko nubwo yagiye ariko yari ahari kuko igihe yazamukaga ari kumwe n'abigishwa be bari ku musozi yabahaye umugisha abasigira amahoro bibiliya itubwira neza ngo amaze kuzamuka ngo abigishwa be basigaranye umunezero ntabwo bisanzwe mu buzima kuba warabanye n'umuntu imyaka itatu babanye basangira bagendana bararana bababarana bishimana kugira ngo nagende banezere igihe bamubakuragamo bajya kumubamba barababaye byari bikwiriye ariko hano ntibisanzwe kubona agenda batazi aho agiye n'ubwo yari yarahabwiye ntabwo byari kuba bisanzwe ku muntu kugira ngo uwo mwari kumwe niba agiye unezerwe ubusanzwe iyo umuntu agiye n'iyo uzi ko azagaruka uwo mwabana we wese yaba umubyeyi yaba inshuti yaba umwana wumva usigaranye akantu k'agahinda ariko yesu n'igihe yagendaga ajya mu ijoro abigishwa be baranezerwe icyo cyatumye umuhanga witwa mutagatifu agusine ahamya ko nubwo yesu kirisito yagiye ariko ngo ntabwo yagiye wenyine burya ngo twajyanye nawe mu buryo bw'imibabaro twajyanye nawe mu buryo bw'umugisha n'ubuntu yari yasize bituma agasigarana umunezero ariyo mpamvu kugenda kwe kwari ngombwa nk'uko yabishoboye muri hano cumi na gatandatu umunsi wa panikote ubwawo mu isezerano rya kera wasobanuraga ko ari impano wajyanaga n'impano y'amategeko ya yandi mose yahereye ku musozi sinayi kugira ngo arinde abisirayeri n'andi mategeko bishyire mu mibereho yabo kugira ngo bashobore kubana iyo mpano y'amategeko niyo yaje gusimburwa n'impano y'umwuka wera dusoma mu gice cya kabiri cy'ibyakozwe n'intumwa kandi ibyo ngibyo ubwabyo bikaduha cya cyizere na cya kiraro bidufungurira yambayira aho panagote ubwayo noneho kuri uyu munsi twibuka ariho dushimangira bya bintu by'ibanze cya gihango n'isezerano rya kera imana yagiranaga n'abantu hanyuma ikaza kurivugurura muri iki gihe cyo tubona isano riri hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya iminsi itatu pasika y'abayahudi pasika y'abakirisito imitsima idasembuwe imitsima idasembuwe hanyuma hagakurikiraho pantekote pasika y'abakirisito yasimbuye kirisito pasika y'abayahudi yaje kuba uruhererekane nk'uko nabivuze hazaho kuzamuka kwa kirisito hazaho pantekote hanyuma nyuma ya pantekote hazaho gutangira kwitonda pantekote ikatubwira ibintu bitatu rikuru ikatubwira gutangira kw'itorero
ikatubwira kandi gukurwaho kw'icyatandukanyaga umuntu n'Imana. Murabizi Yesu Kristo igihe yari mu mibabaro ye, ari mu bihe bye bya nyuma, ari ku musaraba, mu mwenda ukingiriza ahera watabutsemo kabiri, bihita bikuraho urusika rwatandukanyaga abantu n'Imana, ahenshirwaga n'umutambyi mukuru gusa, nabwo rimwe mu mwaka ajya gutambira ubwoko bwa Isirayeli igitambo abasabira imbabazi. Yesu Kristo akuraho rwa rusika, umwenda wahakigirizaga uratabuka. Yesu Kristo ahita ahinduka ikiraro mu mubiri we, mu maraso yamennye ahita ahindukamo umuhanda, ahindukamo inzira aho umwizera wese azanyura kugira ngo abone bwa bugingo bw'iteka. Niyo mpamvu muri Yohana 14 umurongo wa 6 yavuze ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data ntamujyane. Icyo ni icya mbere Pantekote itubwira, ni uko urukuta rwari rwarashyizweho n'ibyaha rwakuweho n'amaraso ya Kristo, umwenda wakingirizaga ahera cyane usimburwa n'umubiri wa Kristo, gutabuka kwawo kuvamo ibice bibiri bijyana n'umubiri wa Kristo washenjaguwe, kugira ngo nawe dushobore kwinjira, dushobore kugera ku Mana Data wa twese. Niyo mpamvu Yohana ubutumwa bw'igice cya mbere umurongo wa 12 bavuga ngo cyo kora abizeye Kristo, abamwizeye bose, abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Icya kabiri dusoma neza mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya kabiri umurongo wa 14, ntabwo Yesu Kristo yakuyeho uyu mwenda wabuzaga abantu kugera ku Mana gusa, yanakuyeho urusika rwitwa ubwanzi. Umurongo wa 14 niwo uvuga watandukanyaga abantu n'abandi. Iyo usomye cyane cyane muri ku Baroma no Bakorinto ba mbere n'aba kabiri, urusika rwitwa ubwanzi rusanga ku murongo wa 14 w'Abefeso rwari rugizwe n'ibintu byinshi byatandukanyaga abantu, harimo iby'amoko, harimo iby'imyemerere, harimo iby'imitekerereze n'imyumvire, harimo ibyo bintu byose uko byakabaye byatandukanyaga abantu bigatera ubwanzi. Amaraso ya Kristo nayo akuraho urwo rusika rwitwa ubwanzi rwari rukomeye kugira ngo abantu bashobore kwegera. Ntabwo ari ibyo gusa, cya gatatu ni uko Yesu Kristo amaze gukuraho ibyo bibiri, ni nabwo yakuyeho icyabuzaga abantu guhura no gusabana, cyari cyarateye amadini atandukanye, imyemerere itandukanye, bituma ubwoko bw'Abayahudi kuko bizwi ko ubwoko bwatoranijwe bakomeza kwibwira ko ari bonyine bafite uburenganzira ku Mana, ko abandi nta burenganzira bafite ku Mana. Bamaze kubyumva gutyo, abandi bo bahita bafata ingamba baravuga ati n'ubundi bariya Abayahudi baranayobye, nta muntu wasenga Imana atareba, bahitamo gucura ibishushanyo bibajwe. Baravuga bati Abayahudi bafite ibyago kuko basenga Imana batafite batareba, ni twebwe dufite Imana nyamana kuko twebwe nibura turayireba. Abayahudi nabo barababwira bati ntabwo muzi icyo aribyo ijuru n'isi, kuko Imana yari mu ijuru n'isi yaravuze ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye, ntukiremere ibishushanyo bibajwe. Izo mpaka nizo zimwe zavuyemo ubwanzi, ari nayo mico yombi intumwa Pawulo yakuriyemo, akurira mu Bagiriki n'Abaromani bari bazi ko bagomba gusenga Imana izwi igaragara ushobora gukoraho, hanyuma wakajya arwanya abandi basenga Imana itagaragara. Niyo mpamvu Pawulo igihe kinini yamaze yica abantu bajyaga gusenga Imana. Ibyo byatumye bagira Imana nyinshi, bagira imico myinshi, bagira imibereho myinshi, bituma ubuzima bwabo bubabuka cyane. Pantekote iratubwira ngo urwo rusika rw'ubwanzi n'amatandukaniro n'ibinyuranyo bitandukanya abantu byose ko bitakiriho. Uyu munsi nk'uko twabibonye mu Bakorinto, hariho umubiri umwe, hariho umwami umwe, hariho itorero rimwe. Kugira ngo ibyo bishoboke, ibyo dusoma mu Byakozwe n'igice cya kabiri guhera ku murongo wa mbere
atubwira ibintu bitatu byifashishijwe nibwira ngo uyu munsi iyo urebye mu buzima bw'umukristo buri munsi usanga birimo harimo ikintu cya mbere cyitwa umuyaga nyuma y'umuyaga hakaza umuriro nyuma hakaza no kuvuga indimi ibi bintu uko ari bitatu mu gihe cya none biriho no muri icyo gihe cya kera biriho kandi tubisanga hose mu isezerano rya cyangwa isezerano rishya duhereye ku muriro mwibuke igihe Mose mu gice cya gatatu cy'igitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva igihe Mose yatambikaga aragiye inka ari ku musozi Horebu yagiye kubona abona igihoro cya kumutu atambise ajya kureba ijwi riramubwira riti agaragara aho ugeze uba dukuremo inkweto zawe kuko aho ugeze ari ahera uwo muriro wari umuriro w'umwuka uwo muriro usa n'imiriro tugenda tubona hose mu isezerano rya kera usa n'uyu muriro wagaragaye mu gihe cya Patekote uyu muriro usobanura ikintu kimwe usobanura kwezwa usobanura gukiranuka usobanura guhanagurwa gukurwamo ibyaha n'ibicumuro aho Yesaya azabwira abantu naho byaje gutukura tugutuku birahinduka umweru bise na shenge icyo ni umuriro ubwawo cya kabiri ni umuyaga uyu muyaga kuva mu itangiriro igice cya mbere ukazagenda ugakomeza ukagera ku iherezo rya bibiliya umurongo wa kabiri igitabo igice cya mbere cy'itangiriro ubundi ijambo ryitwa umuyaga mu rurimi rw'ikiheburayo no mu kigiriki bigira ihuriro ry'ikintu cy'amagambo atatu hari umuyaga hari umwuka ndetse umwuka hari umwuka nk'uyu dushyira mu mapine y'ibinyabiziga ariko hakabaho n'undi mwuka abantu bahumeka ibyo byose uko ari bitatu igitabo igice cya mbere gitangiye umurongo wa kabiri batubwira ngo umwuka w'imana yagendagendaga hejuru y'isanzure ugeze ku gice cya kabiri umurongo wa karindwi batubwira ngo imana ihumekera umwuka w'ubugingo mu mazuru y'umuntu yari imaze kurema ahita yiruka ubugingo buzima wagenda wagera mu gice cya munani umurongo wa mbere igitabo cy'itangiriro mu gihe cya Nowa ugasanga hari undi mwuka undi muyaga uzanye imbaraga kandi izo mbaraga zakamije amazi kugira ngo inkuge mu gihe yari irimo amazi akama niwo wakamije amazi uyu muyaga niwo dusoma ku gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 37 woherejwe kujya gusubiza ubuzima mu magufa yari amaze kuma ari mu kibaya uyu muyaga niwo waje uza mu gihe cya Pentekote niwo umanukiye intumwa aho bari babasanze uyu mwuka uyu muyaga aricyo kimenyetso kimwe mu bimenyetso by'umwuka wera turacyabwirwa ko n'uyu munsi uracyariho cyaje kuri Pentekote ni ukuvuga indimi abari mu cyumba bose ngo buzuye indimi bavuga indimi igitabo cya gice cya mbere cy'ibyavuzwe n'intumwa umurongo wa 15 batubwira ko abantu bari bahari ntabwo ari intumwa gusa hari haje n'abantu baturuka imihanda yose bose ngo bageraga ku 120 abantu 120 bari baturutse mu duhugu dutandukanye mu ndimi zitandukanye ku buryo bavuga ko abari bakikijeho bose bari bahari bari bavuga indimi zigeze kuri 70 kandi bose ntawavuga ururimi ruzwi n'undi indimi zabo zari zitandukanye uru rurimi bavugaga mu muco w'abayahudi igihe cyabo iyo bazamukaga imisozi bagiye gusenga Yerusalemu kugira ngo ushobore gusenga wagomba kuvuga ururimi rw'igiheburayo gusa nibwo bashobora gusengamo no gushengerera no guhimbaza imana abo bose bazagusenga no gushengerera nibwo bashobora kuvuga rwonyine kuri uyu munsi rero baje biza kuba igitangaza kidasanzwe kuko ubwoko bwa Isirayeli aho baturutse hirya no hino basanze intumwa baje kuvuga ururimi umwuka wari amaze kubageramo
baje kwibona ngo buri wese uwo yarazi ko atavuga ururimi rw'iwabo uwo yarazi ko atazi ururimi rwe bose uko umuntu avuga mu kirimi cy'iwabo umwuka agahita asobanurira mugenzi we umuntu akumva ikirimi kikavukire kandi undi yavuze mu kirimi kikavukire bahuza ururimi bati ibyo byakorewe kugira ngo bakureho rya tandukaniro ryari riho naryo rikomoka mu gitabo cy'itangiriro igice cya gatatu Adamu na Eva batangira kugusanya indimi zabo batangira kutumva n'ururimi rw'Imana ubwabo Adamu na Eva bamwegendi bwa mbere iyo Imana yazaga bumvaga imirindi yayo bakumva n'ikivuze bakitaba ariko mwibuke bamaze gusuzugura Imana ikintu cya mbere cyabaye nuko Imana yaba ngo bumvise imirindi y'Imana bajya kwica icyo ni icya mbere ariko Imana imuhamagaye imubaje ngo Adamu uri hehe aho kugira ngo asubize ikimubaje aravuga ngo numvise imirindi yawe ngo nibuke ko nambaye ubusa ajya kwica niba ashaka gukomeza ikintu yaramubaje ngo icyo si cyo mubajije kuko yari ashubije ikitari cyo ariko imubaje uti ibyo wakoze ni ibiki aho kugira ngo yongere asubize aravuga ngo wa mugore wa mama bimwe mu bitabo batashatse gushyira ahagaragara biravuga ngo umugore niwe yaramuhindukiranye baravuga ngo we ko wari uhari wakoze iki ni ukuvuga ngo nabo indimi zitangira kuvanga ariko ntabwo ari aho gusa kuko murabizi tugeze mu gice cya 11 igihe bubakaga umunara w'i Babeli bavugaga ururimi rumwe ariko urwo rurimi rumwe biza kuzamo ibitekerezo binyuranye n'umugambi w'Imana aho kugira ngo bakore ibintu bagamije guhesha Imana ibyubahiro rwa rurimi rumwe rurababeshya ngo nimureke twubake umunara ngo ugere hejuru ku ijuru kugira ngo izina ryacu rimenyekane kugira ngo bari bafite intego yo kuzamura umunara ngo ukagera aho Imana iri Imana ngo bakayimura hanyuma akaribo basigara mu mwanya w'Imana Imana ibonye ibitekerezo byabo n'imigambi yabo icyakoze ni kimwe gusa ni uko yabanyuranyije indimi zabo ziranyuranye kunyurana bitangira gutyo byagiye bikomeza henshi na henshi iyo urebye kwa Sawuli na Dawidi n'abandi n'abandi indimi zagiye zinyurana biza bigeraho kunyurana kw'indimi no kuvuga ibyo abantu bumva bahuriyeho biba umuco ari kugarura za nsinga zitera ubwanzi bujyana ku bugome bujyana ku mibereho mibi ariko uyu munsi wa Pentekote icyabayeho ni uko ururimi bavuze rwabaye ururimi rumwe kugira ngo bakureho bya bindi byose za nsika zabatandukanyaga mu mivugire y'indimi zabo icyo kiba ikindi gitangaza Imana yabakoreye kugira ngo bashobore kuba ubwoko bumwe hanyuma kwa gutatana kwabo niho Imana yabakoresheje bahita bahinduka umuryango umwe bahinduka ubwoko bumwe bagira imyemerere imwe n'imyumvire imwe maze itorero riratangira iyo tugeze kuri uyu munsi niho duhimbaza niho tuvuga ngo uyu munsi ni bwo itorero ryatangiye uyu munsi itorero dufite rya kirisito ritandukanye n'ibintu bine abantu bakunda kubyitiranya naryo icya mbere itorero si iry'umuntu icya kabiri itorero ntabwo ari umuryango nterankunga nta nubwo ari umuryango ya yindi tuzi nta nubwo ari asosiyasiyo nta nubwo ari koperative ni umuryango w'imana ni itorero ry'imana rya gikirisito yashinze abwira petero nyuma yo kubabaza ibibazo bitandukanye uwo ari we petero agasubiza ko ari kirisito w'imana amubwira ati uri petero uri we niho nzubaka itorero ryanjye n'amarembo y'ikuzimu ntazarinyeganyeza itorero rero uyu munsi nibwo ryatangiye hazaho ubumwe hazaho ubufatanye nk'uko tubisanga mu byakozwe mu gice cya kabiri murongo wa 44 kugeza 47 itorero rirangwa
n'ibintu bitandukanye harimo bikeya by'ingenzi abantu bakwibukiraho. Icya mbere, iri torero rirangwa n'ubumwe, rikarangwa n'urukundo, rikarangwa n'ubufatanye, rikarangwa n'ubusabane, rikarangwa n'umunezero, rikarangwa no gushengerera Imana. Icyo twibuka rero uyu munsi, turibuka kuva mu matandukaniro cyangwa se mu bidutandukanya, tukibuka ibidukura hirya no hino kugira ngo tuze hafi kandi duhinduke itorero rimwe. Ubwo Kristo amaze kurishinga, icyabaye ni uko abari Abayahudi n'Abagiriki cyangwa batari Abayahudi, abo bose nabo urusika rwari hagati yabo rwabakuye, rwakuweho bose baba umuryango umwe wa Bogo. Uyu munsi ikibazo umuntu yakwibaza njye nawe, ese ko Kristo yahaye abantu imbaraga zo kuvuga ururimi rumwe, kandi ururimi yabahaye kuvuga ni ururimi rw'urukundo, ni ururimi rw'ubusabane, ni ururimi rwo kuba bamwe. Niba muri abakristo mwese mugabo abakristo, abakristo bakarangwa n'ibiranga abakristo tugiye kurira mu kanya, ese uyu munsi uravuga uruhe rurimi? Iyo uri mu rugo iwanyu, mu rugo uvuga uruhe rurimi? Wenda wasubiza uti ni Ikinyarwanda, ariko ubwiye ngo ni Ikinyarwanda nakubaza ngo kuki mutongana, kuki murwana, kuki mukora ibinyuranye n'abakora ibinyuranye n'undi? Ese mu kazi aho abantu bakora mu kazi bavuga ururimi rumwe? Ese mu itorero abantu bavuga ururimi rumwe? Niba turuvuga kuki tubona ibinyuranye? Imana yatanze imbaraga z'umwuka wera kugira ngo zigire kuvuga ururimi rumwe. Imana iduha imbaraga zo kugira ngo icyadutandukanyaga kiveho, hanyuma irangije ikatubwira ngo uyu mwuka wera ikizamuranga twakibonye. Hari impano twabonye mu Bakorinto ba mbere, hari n'umurimo wazo, ariko hari n'umusaruro wazo twabonye urasa hose muri Yesaya. Muri Yesaya babitubwiye, nicyo cya cumi na kimwe badusomeye, ikizaranga abantu bahuye n'uwo mwuka wera, bazagira ngo ubwenge, ubuhanga, kujya inama, kugira imbaraga, kumenya Uwiteka no kumwubaha, n'ibindi bagiye basobanura. Ibyo byarangiza mu Bakorinto ba mbere batubwiye ngo bazaba umwe kubera umwuka umwe, umubiri umwe, itorero rimwe. Ariko Yesaya batubwiye ibintu bikomeye abantu bakwibwira ko bidashoboka, umwuka wera akora ibintu bidashoboka. Icya mbere ku murongo wa gatandatu batubwiye ngo bafashe ingero zihenze zihambaye hejuru y'izindi, batubwiye ngo isega izabana n'umwana w'intama, ingwe izaryama hamwe n'umwana w'ihene, inyana n'umugunzi w'intare n'ikimasa cy'umushishe bizarana, kandi umwana muto niwe uzaryama. Haleluya. Aho umwuka wageze, nta kuntu wambwira ngo intama n'intare, ihene n'ingwe, hanyuma mubwire ngo umwana mutoya w'umuntu niwe uzabona intare n'ingwe. Bivuga ngo umwuka wera akora ibidashoboka, umwuka wera akora ibirenze ibyo twakwibwira. Niba hari icyo umuntu abona yibwira ko kidashoboka, kuba mu mwuka wa Pantekote, kuba mu mwuka w'Imana, urakubwira ngo birashoboka. Ndetse n'umwana wonka azakenera ku mwobo w'inshira, n'umwana w'incuke azashyira ukuboko mu mwobo w'impiri ntacyo azaba. Ibyo byose ntibizaryana kandi ntibizonona ku musozi wanjye wera, kuko isi izakwirwa no kumenya Uwiteka. Haleluya. Ibyo byose ngo ntabwo bizaryana. Intare n'ingwe
inama n'ihene n'abana n'inzoka ntabwo bizarya. Hari umwuka wera, imipaka yose ivaho, ubusharire bwose buvaho, ibyo byose bikajya ku ruhande. Kugira ngo bishoboke, uyu mwuka wera twasezeranijwe ugira imbuto dusanga mu Bagalatiya, hari ibigo ntindaho cyane. Turazimenyereye Abagalatiya igice cya gatanu, mirongo makumyabiri na kabiri, kugira ngo byose bishoboke, ni uko hazabaho urukundo, ni uko hazabaho kwihangana, ni uko hazabaho kunesha. Ziriya mbuto zose uko bazirondora, imbuto z'uyu mwuka wera, hanyuma zikatujyana ku magambo n'ubundi badusomeye. Icyo uriya mwuka azatumarira kuri Yohana cumi na gatandatu, ukabihuza no mu Bakorinto, ntabwo waba uzabaho, kandi abantu bose bazahindura ibyo bakoraga n'uko n'imvugo bavugaga, hanyuma bose bagire umubiri umwe, babe umuryango umwe, barangwe n'ubufatanye n'ubusabane. Uyu munsi rero mwene data, ndagira ngo mubwire ngo Pantekote y'uyu munsi wigenze urebe niba hari abavuga ururimi rutandukanye n'abo mu Rwanda, ururimi rw'Imana. Ahantu hari amategeko washyizeho yayandi mwita kode, kode muzihinduze muzisimbuze urukundo rwa Kristo. Imbaraga zagukoreshaga ibyo biratubwira, aho yarabivuze ngo nifuza gukora icyiza kibi kikananga imbere. Ariko mwari umwe cumi na kane murongo wa makumyabiri n'umwe bakavuga ngo tunesheshe ikibi cyiza. Nitugira dutyo tuzaba twumviye umwuka wera, kandi Pawulo aratubwira mu Efeso igice cya kane murongo wa mirongo itatu ngo twe kubabaza umwuka wera w'Imana, hanyuma tukabwirwa ngo Abakorinto ba mbere gatandatu cumi n'icyenda twemerera umwuka wera w'Imana uze, tuzirikana ko imibiri yacu ari insengero z'umwuka wera ugomba gutura muri twebwe, hanyuma yatura muri twebwe akaduhindurira amateka, ahari ubwoba akahashyira ubutwari, ahari umujinya akahashyira umunezero, ahari agahinda akahashyira amahoro, ahari ibintu byose bidasobanutse akakuguranira, maze ukumva ijwi ry'Imana ikubwira ngo komeza ugende ndi kumwe nawe, ibikurwanya nzabirwanya, ibikuhiga nzabihiga, kandi uzanesha, uzasohoza urugendo rwawe amahoro, kuko Yesu Kristo asohoza aya mahugurwa ye. Yohana cumi na gatandatu mirongo cumi na gatatu na cumi na kabiri yarabishimangiye, abahamiriza uko bazanesha kandi uko bazasoza amahoro. Bityo Yesu yashoje amasezerano ye nkuko yari yayavuze. Umwuka wera rero niwo mbasabiye kuri uyu munsi, uyu mwaka wa Pantekote, kugira ngo Pantekote ihore muri mwebwe, mu itorero, mu ngo zanyu, mu kazi no mu buzima bwa buri munsi. Tuba inshuti z'Imana witwa Mutagatifu Agustini yaravuze ngo ikingira uwo ndi we nubwo Imana yabaye inshuti yanjye magara kurusha uko ngiye n'inshuti yanjye magara, ngo bintera kubona imbaraga zo kuba inshuti magara y'abandi no kubababarira no kubemera niyo badakwiriye. Amen. Uwiteka Imana abane namwe. Imbaraga z'Umwuka Wera zibuzure, zibahe kunesha, zibahe gusabana, zibahe gutsinda, zibahe guhora mufite ibyiringiro kuko Umwuka Wera twamuhawe kugira ngo tubane nawe iteka ryose. Yesu Kristo yagombaga gusoza umurimo we ariko adusigira icyo gihango, umufasha w'Umwuka Wera uzabana natwe kugira ngo azagaruke azasange turi mu mwanya uriho. Izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen.